Biri primitive, njye ntabwo nabijyamo, niho byageze mbivaho. Bashaka gukora ibintu bizima, bakumva ko siporo ikwiye gukorwa uko ikorwa. Ibyo nanabibwiye na minisitiri wa siporo. Ibintu nka biriya ntabwo bakwiye kuba babyihanganira, ntabwo ni nk'ubuzima bundi kandi bwo mu gihugu bw'ibyo dukora ikwiye kuba bikorwa birazwi, uko bikorwa birazwi. Kujya mu bintu bindi bidafite ishingiro bitugabanyiriza uko dukwiye kuba turebwa mu mikorere n'agaciro, ntabwo bikwiriye kuba. Nicyo cyatumye ngeraho simbijyemo, kuko nta kundi igihe najyaga kubigenza. Ntabwo najyaga guha amabwiriza aba siporo, abakina umupira cyangwa uko bawukina, ntabwo iyo ari inshingano yanjye.